match ya Rayon Sports na APR ni derby turayitegereje mu kanya. Ndabona BK Pro League bamaze no gusohora journée ya 29 ya shampiyona uko imikino izaba ari ngo ari wategerejwe nyine umukino karundura wa derby hagati ya Rayon Sports n'ikipe ya APR. Rayon Sports izakira umukino. Amakuru ava mu ikipe ya Rayon Sports nuko abakinnyi bose kugeza ubu mu ikipe ya APR ya Rayon Sports barahari. Imyitozo yabo y'uyu munsi itegerejwe ku isaha ya saa 9 mu Nzove. Rayon Sports irakora, abakinnyi bose n'abari bafite ibibazo bitandukanye by'uburwayi n'imvune baragarutse, bose barahari barakora imyitozo saa 9. Murabizi ko baherutse gutangaza ko Aziz Basane yanditse ibaruwa isaba imbabazi staff ya Rayon Sports, ubuyobozi bwa Rayon Sports n'abakinnyi bagenzi be, abamenyesha ko yakwiswa akanyafu kandi yemera amakosa yakoze yo kugira discipline hanze y'ikibuga. Romva nziza akagira nke sobera discipline nyibaho cyangwa ne discipline ni imyitwarire itari myiza y'ikibuga. Yanditse ibaruwa asaba imbabazi. Ubuyobozi buvuga ko ibaruwa bwayakiriye, hategerejwe icyemezo cy'umutoza. Umutoza hari ingingo Francis yaravuze ngo mugabo nta mugabo udakosa. Ikibi ni ukutemera. Mugabo kivuruguta. Aziz Basane Kuranya yahawe imbabazi, yatangiye imyitozo ku wa mbere. Uyu munsi arabagiye gukora umwitozo we wa gatatu. Abakinnyi ba Rayon Sports uyu munsi ku wa gatatu baraza kwerekeza muri lokale. Uyu munsi ku wa gatatu nibava mu Nzove barinjira mu modoka berekeze ku Ruyenzi basanzwe bakorera umwiherero. Urenze ku kiraro cya Nyabarongo baratangira lokale uyu munsi ku wa gatatu. Andi makuru namenye nabaje ku bijyanye na za prime. Azaga nyine umuntu nasabaga amakuru, ndavuga nti niki gihari nyine abakinnyi babwiwe kigomba gutuma bategura umukino mu buryo budasanzwe. Hari akantu k'akanyenyeri bemerewe. Baravuga ati reka tubanze tuguhe situation financière ko ihagaze muri Rayon Sports. Ikintu cya mbere nta kirarane cy'umushahara Rayon Sports ifitiye abakinnyi. Amafaranga batarahabwa ni amafaranga ya prime ya match y'ejo bundi batsinze y'amagaju. Kugeza ubu ikintu kijyanye n'ifaranga muri Rayon Sports nta kibazo gihari. Prime nayo ngo bagomba kuyihabwa mbere ko match iba. Ikindi nabajije ni kijyanye na prime de match. Wamaye amakuru hamwe ngo ntabwo abakinnyi baremererwa amafaranga, nta nubwo ubuyobozi bwari bwabatangarize icyo buzabaha nk'ishimwe cyangwa se nka motivation. Gusa ngo amakuru yagiye abasumira bagera nuko prime buri wese ashobora kuzapoketinga hejuru y'ibihumbi 300 y'amafaranga y'u Rwanda iyi match bayitsinda. Ibihumbi 300. Hanyuma arambwira ngo amaze se ubona ikipe ishobora guhinduka. Twabonye ikipe yakiriye kuri match y'amagaju. Rugaju urayibuka uwo bita Chimanga Chilembi ari kumwe na Yusudiyanye mutima defense, Kwizera Olivier mwizamu, kabiri iriho uwo bita Emmanuel uzanarongora ku itariki 3. Bangakomeje gutegura ubukwe. Azakina match ajya mu kidari gusaba no gukwa itarongora ku cyumweru. Skatipa bari serie. Tariki 3 afite ubukwe. Azaba ari kuri kabiri. Cyane. Umwana wari inyamabuye ku murenge. Bajyaga mwito kuri komine. Buriya neza ku murenge.
ku murenge haruguru yo mu rugo buriya ku murenge we noneho hari ahantu hari ikaragiro ry'amata ry'umurenge warebana naryo neza n'ubundi bifatanye n'umurenge buriya muhungu rero avuga ati match derby ntago nakora ikosa ndajya kwaka umugeni yego maze gusiga intsinzi mu mwaka kumusaba ajya kumusaba maze kurangiza match kumusaba hanyuma nabazaga 11 nyine ndabona ni umuvandimwe ganijuru Elia kuri gatatu hagati mu kibuga ariko kwizigiye kiri kuri kabiri muribuka turi hano mu kiganiro tubigarukaho tugaruka nirigano arimo bivuga cyane cyane ku buryo umutoza hari ingingo yasanze abakinnyi basa nkaho wagira ngo bibera muri firigo hari kinini cyo gukora kuri iyi ekipe twagarutse cyane nanone ku bakinnyi b'aba fullback cyane cyane ku bisubizo Rayon Sports itari kubona mu buryo bwo kurema ibitego hari uko abataka batameze neza ariko mu buryo bwo kurema ibitego byo bahagaze bate ni naho twavuga tuti Obedu Umukiza ni umukinnyi mwiza rwose ukora monte wanagaruka kudefanda ariko kimwe mu byajyaga pfana Fahami yakiri ni Huye bigatuma ashyira abakinnyi baba winga bataka mu mpande akabakinisha nk'aba wing back ni ukubera izo serivisi rimwe na rimwe atazibonaga kuri Obedu akanavuga ati Obedu reka mwuzane mu badefanseri batatu wenda ajya kinafungura urwo ruhande